ndabizi ko ufite intege nkeya ariko witondeye ijambo ryanjye none nshyize urugi rukinguye imbere yawe ndabizi ko ufite intege nkeya ariko ukomeje kwitondera ijambo ryanjye haleluya ntabwo idusaba imbaraga iradusaba ubwo bushake bwo kwitondera ibyo yavuze hanyuma igashyira urugi rukinguye imbere yacu haleluya ntabwo ari amaboko n'ubukoryo na strategi z'urugamba zasoboje yose kugera i Kanani haleluya kandi Yosuwa yari umusirikare ishimwe rikomoka mu misozi wazamutse ukayirangiza ntirisibanganywe n'imisozi rimuterera uyu munsi sibyo haleluya hari umwijima wigeze kurangira ku buzima bwacu reka umwijima waba urimo uyu munsi ntukumaremo imbaraga gusibanganye igitondo kigeze gucya kikazamo impundu twese dufite impamvu zo gushima imana reka duhaguruke dushime imana mu magambo yacu hanyuma twinjire mu ijambo ry'imana haleluya nushaka watangira ukivuka ndahamya neza ko ari imirimo imana yakoze hari impfu wasimbutse hari impanuka wavuyemo hari ibintu byinshi imana yakoze mu buzima bwawe warababariwe bya byaha byinshi uyu munsi amazina yawe yanditswe mu gitabo cy'ubugingo niwe warakire kristo iryo ni ishimwe rirengeye ibindi byose tumutegerejeho byo tumutegerejeho nibyo bitoya nibyo bikeya ukurikije ibyo yakoze reka usubize amaso inyuma wibuke ineza y'imana ku buzima bwawe wibuke ibintu byarangiye umunsi mu minsi yatambutse n'imyaka yatambutse wibwiraga ko bitashoboka wibwiraga ko bitarangira maze ishimwe wakuye hariya ahantu rikubera imbaraga zategereza ibyo urimo uhura nabyo uyu munsi wa none uvuge ngo yamana yabanye nanjye muri biriya bibaya by'ubuzima yamanya na yabanye nanjye mu misozi miremire niyo mana irwongera igatererana nanjye muri uyu musozi uhagaze imbere y'ubuzima bwanjye icyabereye Dawidi imbaraga zitsinda Goliyati ni ukwibuka ni ukwibuka ineza y'imana ni ukwibuka imbaraga z'imana ari mu ishyamba aragiye ni ukwibuka imana yamukijije intare n'idubu yesu ni mwiza kandi ni uwo kwizerwa ntabwo yatangiye umurimo muri twebwe ngo awusige hagati dufite impamvu zo gushima amashimwe yabera benshi agenda dukamukamo kubera ibihe duhagazemo by'umwuma bitandukanye ariko reka usubize amaso inyuma wibuke imbabazi z'imana ku buzima bwawe wibuka ibibazo data yashyizeho akadomo bitarashobokaga utarabibashaga mu mbaraga zawe wibuka amarira yaguhanaguye ku maso wibuka imbabazi yaguhaye wibuke ko wasitaye akakubyutsa wibuke ko kigendana nawe muri uru rugendo wibuke ubuntu bwe wibuke imbabazi ze wibuke kugira neza kwe wibuke ibibazo byari kugusaza ariko ukaba utarasaze wibuke agahinda watewe n'ibizakubayeho no gupfusha abawe ariko ntakakurekeremo ukabyuka ugakomeza urugendo ukihanagura ku maso ukiyambura imyambaro y'ikiriyo ukambara imyambaro y'ibiro kandi mu mazina ya aho hari ubuntu buri gitondo yarakoze kubuteganya buri gitondo kuko umunsi gukwiranye n'ibibi byawo iminsi igize idasa ikatubera misha bikadushobera ariko hari ubuntu bwa buri gitondo ubuntu bwo kudutabara ubuntu bwo kudutambutsa ubuntu bwo kutambukana uri mwiza yesu mbabazi zawe ntizigira akagero imitima yacu iragushima reka bera bagarukemo n'ishimwe reka bera bagarukemo n'ibisingizo reka bera bagarukemo n'ibihimbano by'umwuka reka bera bongere baguhimbaze reka iminwa yabo ivuga ishimwe ryawe reka iminwa yabo ikwamamaze reka imitima yabo ihinduke ubuturo bwawe reka imitima yabo ibeho urwego ruzamura amashimwe hanyuma rwakira ibivuye mu ijuru reka hari amaganya hasimbuzwa amashimwe reka hari ugushoberwa hasimbuzwa impundu ibyo urabishoboye witeka mpana nyiringabo warivugiye mu ijambo ryawe ngo hari kurira kwararira umuntu ngo ariko mu gitondo impundu zikavuga uri umuspesiyalisite wo kurema ibitondo by'impundu uri umuspesiyalisite wo guhindura amaganya ukayahindura amashimwe uwo ni umwihariko wawe nta mwana w'umuntu wataha ibwina mu mutima w'umuntu ngo asobanure ibyo byasobanye ngo asobanure ibyo bidafite ishusho ngo asobanure ibyo byahindutse ingabo ngo asobanure ibyo bitagira izina bimeze nk'urusobe ariko ufite umwihariko wo gutaha mu mitima y'abantu turakuvuga kuko twakubonyeho turakuvuga ko twabonye ineza yawe mwa turakuvuga kuko dufite ibihamya ibihumbi dufite ibihamya biri mu mutima bitavugika dufite ibihamya twakomeresha abandi bera kuko uri uwo kwizerwa uri uwo kwizerwa uri umunyakuri uri uwo kwizerwa uri mwiza yesu ninde wageranywa nawe
Ninde wasa nawe, ninde wadutoragura tudakwiriye, ninde watubabarira tutaraba kubabarirwa, abantu ntitugira imbabazi, abaduhe muke ntitubasha kubasiba mu bwenge bwacu, ariko imbabazi zawe ntizirondoreka, uri imana y'amahirwe ya kenshi, uri imana y'amahirwe ya kenshi, abaguye urababyutsa, abasitaye urabegura, uri imana y'imbabazi n'ubuntu bwinshi. Aiwa uri imana y'imbabazi ujye ugirira neza n'abatari mu masezerano umugore w'umusidoni kazi yaragutsakiye ngo umwana we mukobwa wabaswe na dayimoni nyamara igihe cy'abanyamahanga cyari kitaragera ariko imbabazi zawe imbabazi zawe imbabazi zawe imbabazi zawe zigera ku batemewe imbabazi zawe yageze ku mugabo w'umwambuzi witwa Zakayo uravuga ngo uyu munsi agakiza karataye wawe wemera kwinjira mu rugo rw'umwambuzi wemera kwinjira kwa Zakayo imbabazi zawe zageze ku mugore bafasha sambana atari ibihuha batamubeshera ariko imbabazi zawe ziramubwira ngo genda ntuzongere gukora icyaha ukundi ese mwami twakugereranya nande ese ninde usa nawe ninde mwami w'abami twabonye urugendo rw'abisiraheli bagenda babivamo bagenda bakuvaho bagenda bibagirwa imirimo yo muri Egiputa wabakoreye bagenda bibagirwa ibitangaza byawe ariko ngo uzabagirira neza kubw'inshuti yawe Abrahamu uri imana y'amasezerano nubwo amasezerano yamara imyaka ibihumbi uri imana itsibagirwa uri imana ikurikirije ijambo ryayo ugashirwa isohoze ugasigura isohoze ninde wageranywa nawe mwa witseka we imitima yacu iragushima ijambo ryawe ryarambwiye ngo nubwo twebwe tutaba bizerwa ngo uhore uri uwo kwizerwa ariko uratangaje uratangaje ineza yawe ni nyinshi wanyemerera mwami iki gitondo ugakora ku maso y'imitima yacu tukongera tukakubona ugakora ku maso y'imitima yacu tukakumenya nasanze nta muntu wakubwira undi nasanze nta muntu wakwigisha undi iyo biba bikora tuba twarabiraza abadukomokaho iyo biba bikora tuba twarabipfunyikisha inshuti zacu tukabibaho nk'impano ariko ujye umara ukikorera ku maso y'umutima umuntu akakwimenyera ku giti cye twimenyekanishe mwami waba twimenyekanishe twimenyekanishe ku bw'ubuntu bwawe kora ku maso yacu abatarakubonye bakumenye kora ku maso yacu abakumenyeho gatoya twongere twigira imbere mu bundi bwiru kora ku maso yacu mwami ijuru ridukingukire uriho wahozeho uzahoraho ibihe byose isi itarabaho wari uriho wari uriho mwami n'ufite itangiriro n'iherezo uri imana nyamana uri imana ariko zaburi yavuze ngo umuntu niki kumwibuka ngo weze kumugira nk'imana habura aho hatoya umuntu niki kumwibuka natwe ukatwibuka kuri uyu musozi wa Karongi ukatwibuka mwama ahantu hasarya umuntu niki kumwibuka ukamwibuka avuka mu buryo bwitwa ko butemewe n'amategeko ukamwibuka avuka mu nzu y'amaraya ukamwibuka yaratawe n'ababyeyi ukamwibuka se yaramwihakanye umuntu niki kumwibuka imbabazi zawe ntizigira akagero ukamwibuka atemewe muri sosiyete ukamwibuka atarize ukamwibuka adafite ibyakwemeza abantu ariko imbabazi zawe ntizigira akagero mwami twagushima gute twagutsura iki twaguha iki mwami mwiza imbabazi zawe ntizirondoreka cisha kugira neza kwawe imbere y'ubuzima bw'abera cisha kugira neza kwawe imbere y'ubuzima bw'abahungu bawe n'abakobwa bawe mwami bongere bakwimenyere mwami w'abami umuntu yasiganwa gutajya ahuri atarasogongeyeho gakeya dusogongera niko kadutera kwigira imbere niko katumye Pawulo avuga ngo ndakugira ngo mumenye menye n'urukundo rwe amenye uburebure bwarwo n'ubugari bwarwo n'ikigepfo cyarwo nuko yari yarasogongeyeho gatoya arongera avuga ngo ariko arimo arasiganwa kugira ngo aharasingire icyo Kristo yamufatiye abasogongeye nibo basiganwa mwami w'abami ngwino wongere udusogongeze kukumenya ngwino wongere udusogongeze kurinda ihishurirwa maze dusiganwe mwami w'abami dore ibidukurura bidusubiza inyuma ni byinshi ariko ufite imbaraga zo gusohoza umurimo watangiye muri twebwe urakoze mwami mwiza tuguhaye icyubahiro ubuzima bwanjye buragushima mutima wanjye uragushyira hejuru kuko uri uwo kwizerwa
mu bihe byose, izuba ari ryinshi, imvura ari nyinshi, mu gicuko cy'ubuzima uruwo kwizerwa, abantu bahari cyangwa badahari, gishyigikiri hari cyangwa idahari, uruwo kwizerwa, uruwo kwizerwa ibihe byose. Ninde wageranywa nawe, ninde wo gushimwa, hari umunsi tuzakuririmbira, ubwiza bwacu bukakuririmbira ubudaceceka, twambaye umubiri udapfa, twambaye umubiri utarwara, twambaye umubiri utananirwa, turahataba amasaha, ngo aho hantu muri urwo rurembo, ngo ntabwo hakeneye kuvirwa n'izuba, ngo ubwiza bw'umwana w'intama nibwo buhabereye umucyo, hari umunsi tuzaba imbere yawe mwami waba, tukakuramya ubudasiba, tukakuramya ubudacogora, tukakubwira ngo waduciye mwami, wanshiki mwami, tukibuka imbabazi watugire tudakwiriye, ayiwe nuhabwe icyubahiro mwami mwiza, nushyirwe hejuru, niwireherezeho amahanga, niwireherezeho abanyarwanda, niwigarurire itorero ryawe, nubyutse abacogoye, nuhagurutse abari bacitse intege, nugarure mu nzira abari bashobewe, nubere ibyiringiro babitakaje, nubere ubuhungiro badafite ubuhungiro, nutabaza amaboko yawe y'imbaraga, y'amaboko akomeye kurusha imbogo, tabara barimo bacogora, rwanirira mwami abarimo barwanywa na byinshi, ubabera amaboko, ubabera umutabazi, ubaremera ubuhamya bushya bibatere kukuvuga, ubaremera ubuhamya bushya bibatere kuvuga ubwizerwe bwawe. Turakwizeye mwami waba uri Imana itarobanura ku butoni, ntabwo urobanura ku butoni, ntabwo urobanura ku butoni. Tandukanye n'abantu, tandukanye n'abantu, neza yawe ni nyinshi, kukuvuga biraryoha, kuko ntibujya bucya ngo uhinduke. Abantu bajya badutaka bwacya bikatunanira, bwacya tukabivangavanga, ariko wowe ngo uko wari uri ni kuzahora, ni nakuri, ntuhinduka, ntusaza, ntugira n'igicu cyo guhinduka. Nta minsi ubyo kuvuga ngo sori ngo byananiye, nta munsi ubyo kuvuga ngo narivugiraga, nta narivugiraga ugira. Ijambo ryawe rimanuka ari itegeko, uravuga ibintu bikaremeka, ukura mu busa ukabeshaho, ukura mu rupfu ukabeshaho, ibyaboze ntibigutera ubwoba. Waraserutse imbere y'imva ya Lazaro, bashikira barakubwira ngo aranuka cyane mwamerega, waracyererewe, ariko uravuga ngo nimwizera gusa murabona ubwiza bw'Imana. Uko ni kuri, uko ni kuri. Ubuzima bwaboze ntibugutera ubwoba, ubuzima bwatakaje ishusho na forume ntibugutera ubwoba, amago yapfapfanye ntagutera ubwoba, ubuzima budafite ibyiringiro ntagutinya kubuserukamo. Urabishoboye witeka Mana nyiringabo, ni wowe ufite ijambo rya nyuma ku buzima bw'abantu. Umwanzi yakwigaraganza igihe kirekire, abarozi bakwivuga igihe kirekire, bakagira ibyo bashyiraho bagasa nkaho byafatitse, ariko ujya useruka ukavuga ijambo rimwe gusa, ayiwe ibintu bikajya mu buryo. Vuga ijambo rimwe ku buzima bw'umukobwa wawe, vuga ijambo rimwe ku buzima bw'umuhungu wawe, vuga ijambo rimwe ku buzima bwawe gutegereje iminsi, vuga ijambo rimwe witeka Mana nyiringabo, buri gice gisanga icyacyo maze bigaruke mu buzima. Turakwizeye mukunzi mwiza, turakwizeye mwami waba, turakwizeye. Ninde wundi washimwa nkawe? Ninde wundi wakwizerwa nkawe? Yo, ninde wundi wavuga ijambo rimwe gusa ibintu bigakoreka? Isi yavuye mu busa, wayiremesheje ijambo ryawe. Abantu ibihumbi nubwo bakwiteranya, amagambo yabo ntiyarema, ariko uvuga rimwe mwami. Niyo mpamvu dushaka kuvuga, vuga mwami, twumvise amagambo y'abantu, vuga mwami, natwe twarateranye tujya inama, ariko turashaka ijwi ryawe, turashaka kubaho kwawe mu buzima bwacu, turashaka wowe wenyine. Imana ibahe umugisha, ibagire neza. Ikintu nkwifuriza kuruta ibindi ni ukugirana umubano wawe ku giti cyawe na Kristo. Haleluya! Biraruta ibindi bintu byose uzatungira hano mu isi, biraruta ubucuti wagirana n'abantu. Hari igihe tugirana ubucuti n'abantu b'umumaro pe, bakatugira umumaro mu buzima, ariko ndakwifuriza umubano wawe w'umwihariko na Yesu. Haleluya! Hatarimo umugore hagati, hatarimo umugabo, hatarimo pasiteri, hatarimo kukorari yabanje kuririmba neza, wowe na Yesu mwembi. Amen. Ubuzima bwa Gikristo buzakuryohera. Reka tuganire ku ijambo ry'Imana. Haleluya! Turasoma mu gitabo cya Yosuwa igice cya mbere, kuva ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa cyenda. Inyigisho
nahaye umutwe uvuga ngo ishobora byose ikeneye udashobora byose biratangaje Imana iratangaje ni gute Imana ishobora byose ishobora gukenera gukorana nawe nanjye tudashobora byose haleluya ishobora byose ikeneye udashobora byose niko yabihisemo niko ibikora amen dusome mu gitabo cya Yosuwa niba twahageze mwijuru tuzaba twambaye imibiri y'ubwiza murabizi murabizi ko atari ingiyi nabwo ari ingiyi ibiri cyuya nabwo ari ingiyi utayikarabije inuka nabwo ari ingiyi irwara haleluya kuri mwihanganira icyuya cyo mwisi reka dusome Yosuwa igice cya mbere kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa cyenda ubwo Mose umugaragu w'Uwiteka yari amaze gupfa Uwiteka abwira Yosuwa mwene Nuni umufasha wa Mose ati umugaragu wanjye Mose yarapfuye none ubuhaguruka wambukane n'aba bantu bose ruriya ruzi rwa Yorodani mujye mu gihugu mbahaye mwebwe Abisiraheli gatatu aho muzakandagira hose ndahabahaye nk'uko nabwiye Mose uhereye mu butayu no kururiya musozi Lebanoni ukageza ku ruzi runini rwitwa Ufurate igihugu cyose cy'abaheti no kugeza ku nyanja nini y'iburengerazuba nirwo rugabano rwanyu nta muntu n'umwe warinda kuguhagarara imbere iminsi yose yo kubaho kwawe nk'uko nabanaga na Mose niko nzabana nawe sinzagusiga kandi sinzaguhana haleluya Mana yabibwiraga Yosuwa mu gihe gikomeye cyo gupfusha umugabo ukomeye nka Mose niyo ibikubwira uyu munsi ku murongo wa gatandatu ngo komera ushikame kuko uzatuma aba bantu bazungura igihugu narahiye ko nzahabasekuruza babo reka twumve neza uyu murongo wa gatandatu komera ushikame kuko uzatuma aba bantu bazungura igihugu narahiye ko nzahabasekuruza babo ninde wabirahiye n'Imana ninde uzabisohoza n'Imana ninde wabigambiriye n'Imana imera mubwira ibintu n'ubundi yari yabwiye Mose baturutse muri Egiputa ariho bagana niyo yabikoze niyo yacinyanje tukuramo kabiri niyo yakoze ibitangaza muri Egiputa kugira ngo Farao abarekure byose n'Imana yarabikoze ariko hajemo umugabo umeze nkawe nanjye witwa Yosuwa umuntu usanzwe kandi w'intege nkeya Imana irambwira ngo komera ushikame kuko uzatuma aba bantu bazungura igihugu narahiye ko nzaha basekuruza babo ese byari binani Imana kubikoreye Yosuwa atarinze kubyinjiramo Imana yari ibishoboye kandi cyane ariko ya Mana ishobora byose ikenera gukorana n'abantu ubuntu badashobora byose irimo irambwira ngo Yosuwa we komera ushikame kuko uzatuma ni nk'aho Yosuwa adahari abantu batagera hehe ikanani kandi ari Imana yabigambiriye ngo ikabirahirira igakomeza ikabivuga ariyo yonyine nyiri uyu mugambi ariko ikabikeneye umuntu witwa Yosuwa kugira ngo bazakora n'icyo gikorwa rero Yosuwa we komera ushikame kuko uzatuma aba bantu bazungura igihugu narahiye ko nzahabasekuruza babo mu yandi magambo Yosuwa nadakomera ngo ashikame aharaho uyu murimo ntuzakorwa kandi Imana ishobora byose ihari icyamo kanyumva haleluya komera ushikame Yosuwa we kuko gukomera kwawe no gushikama kwawe byo ntago byanditse yemwe badasoma bibiliya kuko gukomera kwawe no gushikama kwawe nibyo bizatuma aba bantu bazungura igihugu njyewe narahiye ko nzahabasekuruza babo arongera ambwira ngo icyakora ukomera ushikame Yosuwa ngira ngo arafite ubwoba burenze ubwo dufite uyu munsi icyakora ukomera ushikame cyane kugira ngo witondere amategeko yose umugaragu wanjye Mose yagutegetse ntuzayateshuke uciye iburyo cyangwa ibumoso kugira ngo ubashishwe byose aho uzajya hose haleluya aba bantu b'abanyantege nkeya badashobora byose ya Mana ishobora byose yifuza gukorana nabo bafite ibintu bice y'Imana ibasaba yabasabye gukomera no gushikama haleluya irongera ibasaba kudateshuka amabwiriza n'amategeko y'Imana ntibaci iburyo cyangwa ibumoso babigumemo ku murongo wa munani irongeramo ngo ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere ujye uhozaho mu yandi magambo ntukagira iminsi wabihaze ntukagira iminsi wabirambiwe ntukajya uvuga ngo uyu munsi nabyutse nabi ntukajya uvuga ngo nabuze gishyigikira nabuze unyibutsa ko hari amateraniro nabuze unyibutsa gusoma bibiliya arimo arabusaba kubikora atarorereye
Haleluya. Ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ubitekereze ku manywa na ninjoro kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose. Niho uzahirwa mu nzira zawe ukabashishwa byose. Mbese sinjye ubigutegetse? Nuko komera ushikame, ntutinye kandi ntuko ku mutima, kuko Uwiteka Imana yawe iri kumwe nawe aho uzajya hose. Haleluya. Iki gice kiraryoshye mu bice biryoshye muri Bibiliya, nubwo hari byinshi biryoshye. Biratangaje rero uburyo Imana ishobora byose yifuzaga gukorana n'umuntu udashobora byose, wowe nanjye. Uziko ntacyo bitwaye Imana kuba tudashobora, kuba tudafite ubushobozi. Ntabwo biyikanga ngo ivuge ngo uyu muntu namva nta kintu ashoboye, naho twahera. Ntacyo bitwaye Imana. Ibyo bigitwara twebwe. Twebwe biratugora gutangira wigisha umuntu kuva kuri zero, ibyo wamwigishije akabyibagirwa, biratuvuna. Ariko Imana ntifite ubwoba bw'ubushobozi bwanjye bukeye. Mbega ibintu biryoshye. Haleluya. Nifite n'ubwoba bw'amashuri yanjye make, nifite n'ubwoba bw'amafaranga make ugereranyije n'ibyo nshaka kuyikorera, nifite ubwoba bw'ikintu namba. Yesu ashimwe, kuko irihagije, yitwa Ishobora byose. Ariko irashaka ko duhinduka nk'abafatanyabikorwa, irashaka ko tugira partnership, irashaka ko dukorana. Haleluya. Yarahiye ko izabaha kiriya gihugu. Iyo Imana yarahiye, ayiwe nubwo itarahira, yivuze gusa bihinduka itegeko, bihinduka ihame. Ariko ngo yararahiye, ivuga ko izabaha kiriya gihugu. Ariko irangije ifata umugabo w'intege nke ya Yosuwa, nk'uko yagufata wowe nanjye uyu munsi. Iradufata itwinjiza mu migambi yayo, nyuma yo kurahira. Iravuga ngo kubikora ko nzabikora. Ariko ndashaka umuntu w'intege nkeya kugira ngo tubigendane. Uwo muntu w'intege nkeya rero ntabwo asabwa kugira imbaraga, ariko arasabwa gukora ibi ngibi. Haleluya. Arasabwa kwemera kwikomeza, gushikama, kudacika intege. Haleluya. Arasabwa kwibwira ijambo ry'Imana buri mwanya, atarekeyeho, atarorereye, atagejejemo ngo abyihore. Arasabwa kudateshuka. Hari ijambo riba mu byahishuwe ngira ngo ryandikiwe itorero ry'i Philadelphia, hari niba nzibuka neza, aho rivuga ngo ndabizi ko ufite intege nkeya, ariko witondeye ijambo ryanjye, none shyize urugi rukinguye imbere yawe. Ndabizi ko ufite intege nkeya, ariko ukomeje kwitondera ijambo ryanjye. Haleluya. Ntabwo idusaba imbaraga, iradusaba ubwo bushake bwo kwitondera ibyo yavuze, hanyuma igashyira urugi rukinguye imbere yacu. Haleluya. Ntabwo ari amaboko n'ubukoryo na strategi z'urugamba zasoboje Yosuwa kugera i Kanani. Haleluya. Kandi Yosuwa yari umusirikare. Amen. Ariko izo mbaraga za gisirikare n'ingabo ziri bien armé zifite intwaro z'uburyo bwose, si byo byamushoboze. Imipango myiza ya gisirikare nayo ndabizi kwibaho. Haleluya. Ariko si byo byamushoboje. Yashobojwe n'uwari wararahiye. Haleluya. Ushobora byose yararahiye. Aravuga ngo iki gihugu kukibaho ko nzakibaha, nzagirira Abraham inshuti yanjye. Haleluya. Ariko ndashaka umuntu w'intege nkeya kugira ngo tugendane. Niyo mpamvu rero Imana igushaka. Haleluya. Nta kintu na kimwe birashoboka, ariko ibintu byinshi bikorwa mu isi, habe mu isi yo mu mwuka, habe mu isi yo mu bifatika. Iteka Imana ibikorana n'abantu, abantu badashoboye ariko bayemereye bagakorana. Iyo usomye Bibiliya natangaye, Bibiliya ifite ibikoresho bitangaje Imana yagiye ikoresha. Muzi ko hari intambara Uwiteka yatsindishaga iki? Amavubi. Amavubi atari ikipe. Amavubi ngira ngo iyo twadukoko turyana. Haleluya. Abasobanura Bibiliya bananiwe kumenya niba koko ari amavubi y'udukoko cyangwa niba ari ikindi gitinyiro kidasanzwe Imana yakoreshaga. Ariko inshuro nyinshi muri Bibiliya, reka mbasomere nihuse, kuva 23:28 ngo nzohereza amavubi akujya imbere yirukana abahivi n'abanyakanani n'abaheti imbere yawe. Nzohereza iki? Amavubi. Mu by'ukuri Imana ntibuze ibikoresho yakoresha ikakora imirimo yayo hano mu isi, ariko igihitamo gukorana n'umwana w'umuntu udashoboye. Haleluya. Gutegeka nanone kwa 2:20 ngo kandi Uwiteka Imana yawe izaboherezamo amavubi ageze aho abasigaye bakwihishe bazarimbukira. Haleluya. Niyo mpamvu ubwoko bw'Imana ntabwo bwari bukeneye kugira ingabo nyinshi. Muri buki cya Dawidi yigeze gukora cyo kubara ingabo, impamvu yabaraga ingabo yagira ngo avuge ngo uyu munsi none ufite abasirikare bahagije, abanzi banjye nzabatsinda bashobore. Kandi Imana ntiyabishakaga, yashaka kubabera Uwiteka ubarwanirira igihe cyose. Haleluya. Kuko Imana itabuze ibikoresho, si ngombwa umubare w'ibintu byinshi, kuko ifite n'ibikoresho byitwa iki? Amavubi. Haleluya. Sigira amavubi gusa. Muribuka ababembe babiri igihe Samariya yari igoswe n'inzara yabaye nyinshi cyane, ngo ababembe babiri baragiye, Imana yumvikanisha imirindi y'ingabo n'amafarasi mu banzi babo barahunga. Imana ifite n'imirindi n'ingabo yavugisha ibintu bikava mu nzira.
ariko kubw'ubuntu bwayo kugira ngo agire ibintu bikoreka mu isi yo mu mwuka mu miryango yacu matorero yacu mu bihugu byacu Imana yahisemo gukorana natwe abadashobora byose reka tuyi cyubahiro haleluya uziko nawe igushyiramo nanjye kanshyiramo n'intege nke zacu ko zingana umwami wacu ni mwiza haleluya ibi bikoresha Imana ikoresha harimo n'urubura icyago cya karindwi muri Egiputa cyari urubura Imana yatanze itegeko iciye mu kanwa ka Mose iramubwira ngo gende tanga itangazo kwa Farawo uvuge ngo abantu bose bashaka gukira nibave mu gasozi amashyo muyacyure abantu batahe kuko urubura ruzasanga hanze ntago ruzamusiga icyago cya karindwi cyaruru igikoresha cyitwa urubura ubundi Imana ntikeneye amaboko y'abantu ayiwe reka tumuhe icyubahiro wadukunze tudakwiriye udutoranya atari uko yabuze uko agira yohereje urubura ararukoresha hari n'indi ntambara mu gitabo cya Yosuwa igice cya cumi uze kugisoma nko ku murongo wa cumi na gatanu muribuka ko Yosuwa yasezeranye n'abagibewoni kubw'uburiganya bw'abagibewoni hanyuma abami batanu bishyira hamwe bajya gutera abagibewoni Yosuwa amanukira kubatabara bararwana ni koko ariko bibiliya irambwira ngo ni ukuvuga ngo abasirikare ba Yosuwa bararwanye bagera aho baruha ingabo batarwanyije Imana yohereza urubura ngo rumeze nk'amabuye manini rukubita izo ngabo zose zirapfa zirashira Imana ntibuze ibikoresho haleluya ibyo tutakeka n'ibyo tutatekereza uyu munsi ushobora kutohereza urubura ariko ufite icyo yakora ikagushyiraho inzira iki kikubuza kuyizera reka tumuhe icyubahiro haleluya yohereza urubura rwica ingabo agomba kuba abasirikare ba Yosuwa baragezeho bakaruha Imana ikivuga ngo urugamba ntiburekeraho hari n'ibindi bikoresho nibikiye by'amabuye by'urubura ariko rumeze nk'amabuye rugenda rurobanura hari ingabo z'abanzi rugasimbuka ingabo za Yosuwa maso y'Imana aratangaje haleluya ibitangaza byo muri Egiputa tubivuze ntago twabirangiza ariko Imana yakoresheje ninda igakoresha n'amarumbo y'amasazi igakoresha n'ibikeri ifite ibikoresho haleluya bitandukanye n'iby'abantu n'iby'ibisirikare bikomeye ku isi ibikoresho bikabuza ibikeri bikabuza Farawo amahoro bikagera ibwami bikagera mu gitanda bikagera aho arira Farawo akavuga ati none ngiye kubarekura mu kanya gato ibikeri byasubira mu mazi hakongera kwisubiraho kubw'umutima wari unangiwe ariko nagira ngo ko Imana itabuze ibikoresho ariko yifuza gukorana n'umuntu ndagira ngo bari kusigarana umuntu w'intege nkeya umuntu udashoboye ishobora byose igahitamo gukorana n'umuntu muribuka intambara yo kuri ayi Yosuwa yasabwa gukora ikintu kimwe gutunga icumu murumva ibyo bintu birimo ubwenge icumu ariko abantu bose barariza kereka abatoya cyane wenda icumu ni intwaro ngira ngo ubu twakwita iya gakondo nta nubwo Imana yamusabye kuritera byibuza ngo ryishe benshi icyarimwe nk'uko za ntwari za Dawidi zari zimeze ngo bajyaga batera ibikoresho by'intambara bakica abantu benshi icyarimwe si ibyo ngibyo Imana yamusabye gutunga icumu kuri ayi gusa mbese ni nka gutya ibi bintu byatsinda abasirikare byatsinda ingabo Imana ni Imana Imana ni Imana agatunga icumu kuri ayi abasirikare bagiye guca igico bakarwana bigakunda ingabo zo kuri ayi zigapfa zigashira Yosuwa watunze icumu kuko Imana ishobora byose yifuza gukorana n'umuntu wambwira uko kuboko kwa uyu mugabo Yosuwa hari ikintu kikurimo cy'umwihariko nkuko nawe nanjye nta kintu cy'umwihariko kiturimo ariko Imana ishobora byose yahisemo gukorana natwe abantu badashoboye Yosuwa atatunga icumu bagatsindwa yaritunga bagatsinda iyo uzamuye amaboko usenga iyo uhagaze mu cyuho cy'abawe iyo uhagaze mu cyuho cy'itorero iyo uhagaze utabariza igihugu bifite icyo bikora nta sengesho ripfa ubusa nta muntu uhagarara mu cyuho bipfa ubusa haleluya muribuka na Mose ko yazamura amaboko yazamura amaboko bakanesha Yosuwa ari kumwe n'izindi ngabo hasi bakanesha ngo yamanura amaboko bagatsindwa yazamura amaboko bakagira imbaraga yayamanura wambwira muri ayo maboko ya Mose yari ari mwiki Imana ishobora byose gukorana n'abadashobora byose batwebwe njyewe nawe wagize umugisha wo gukizwa reka kwisuzugura uri inkingi ikomeye ihuza ubwami bw'Imana n'umuryango w'iwanyu uri inkingi ikomeye amateka yahindukiraho uri inkingi ikomeye yazana ibintu bishya muri za generasiyo zizakurikiraho imiryango myinshi yakoreye ibigirwamana n'ibindi bintu ariko wowe wahaye Kristo ubuzima bwawe uri igikoresho gikomeye Imana yakorana nawe ibintu bigahinduka urubyaro rukubaha Imana abatarakizwa bagakizwa reka tumuhe icyubahiro haleluya ishobora byose yifuza gukorana n'umuntu udashoboye nkawe nanjye Imana ifite iki harimo rihe banga rituma batsinda ruko Mose azamuye amaboko muri bwa ngo yarananiwe bamutega ibuye hanyuma huri na Aroni bafunga afata akaboko hamwe ndafata kandi bararwana kugeza urugamba rushoje yaguhaye agakiza ibizi kudashoboye
nasanze imana idatungurwa n'intege nke zacu hari igihe ukora ikintu nawe ukitungura ukavuga uti ye ubu ninjye uvuze utya mujye mwitungura ibintu byanjye biri ku murongo cyane ku buryo mutajya mwitungura njyewe hari igihe nitungura nkavuga nti ye ruta iri jambo burya riracya kubamo ubwo nari nzi ko ritakihaba imana igemera ko hari ibintu bicokoza kugira ngo ikwereke n'ibindi bibitse muri wowe utaruzi ko bihari burya warakara iminota 30 igashira imana rero yo ntitungurwa n'intege nke zawe yaguhamagaye ikuzi igwa agakiza ukuzi urugendo mu rugendanye rw'iyi minsi ikuzi ariko ishobora byose iteka ihitamo gukorana n'udashoboye nkawe nanjye amen ntabanga ryari mu maboko ya Mose urwo rugamba ntirwari runaniye imana murabyibuka ko ifite n'ingabo z'abamarayika irazifite muri bakabajya kugera Yeriko Yesu yahuye n'umumarayika ingabo ivuye mu ijuru aratanga aravuga ati wowe uri uwo mubashye uri uwo mubacu uri uwo mubanzi bacu nuvuga ngo yari umumarayika uhambaye n'intwaro kuko icyatumye Yesu abona ari umusirikare ubwo yari yambaye nyine imyenda ya gisirikare yaraje kurwana hari ibintu bitanditse muri Bibiliya mpora nibwira murabizi ko inkike z'i Yeriko zikubise hasi ziramanuka gutya ntabwo zasenyutse nk'uko wasundika urukuta rugasenyuka zararidutse mpora nibwira ngo uwo mumarayika Yesu yabonye hari ibindi bihumbi by'abamarayika atareba byashenye inkuta z'i Yeriko muribuka ko bari basabwe kuzenguruka gusa kuki Imana ishobora byose yifuza gukorana n'udashoboye nkawe nanjye uwo muzenguruko wabo wari uri mwiki gituma inkuta ziri buri duki Imana niyifite ibanga niyifite igisubizo ikigusaba n'ukuyemerera ukavuga ngo Mana ndi hano ndi muri iyi position mpagaze muri iri torero niteguye gukorana nawe mpagaze muri uyu muryango niteguye gukorana nawe mpagaze muri iyi generation muri uru rubyaro navutsemo urubyaro rwagize umugisha nkaruvukamo ndahagaze mwami kugira ngo wowe nanjye duhindure ibintu muri generation yacu ntago uri muto cyane urireba ugasanga ntacyo uvuze ariko si uko bimeze mu maso y'Imana uri igikoresho gikomeye haleluya niba ari ukuzenguruka usabwa zenguruka na Yeriko barayizengurutse yitura hasi niba ari ugutunga icumu tunga icumu niba ari ukuzamura amaboko zamura amaboko nzi neza ko hari ibintu umwuka wera ashyira ku mitima yacu dusabwa gukora iyo duhagaze mu cyuho cy'ikintu runaka amen haleluya Imana ni igitangaza ishobora byose yaravuze mu gitabo cya Yeremiya ndimo ndangiza igice cya 32 mirongo 27 iravuga ngo dore ndi Uwiteka Imana y'ibifite imibiri byose mbese hari wikinanira hitushyira mu icyo cyawe dore ndi Uwiteka Imana y'ibifite imibiri byose mbese hari wikinanira haleluya gukorana nawe suko byayinaniye suko itakohereza abamareka ngo bambare imibiri y'abantu muzi ko nabyo bishoboka bambara imibiri y'abantu byo duhura nabo bakatandi karongi bavuga ubutumwa bwiza tukagira ngo ni nk'abantu baje gukorera inahanga kandi ari abamarayika ntago byayinanira ariko ishobora byose yifuza gukorana n'umwana w'umuntu udashobora byose unanirwa ugira ibitondo byo kunanirwa ugira iminsi yo kugamburura ugira iminsi yabivuyemo ugira iminsi agambira akavanga ejo nzasenga bikamunanira uwo muntu w'intege nke Imana yifuza kumwuzuza mu imbaraga zayo kugira ngo bakorane umurimo hano mu isi ese wakwemera ugakorana nayo haleluya uduhagarariye ashobora byose ubuhanuzi bwa Yesaya bwamuvuzeho Yesaya 22:22 haravuga ngo urufunguzo rw'inzu ya Dawidi nzarushyira ku rutugu rwe niwe uzakingura ntihagire ukinga kandi niwe uzakinga ntihagire ukingura uwo ngo uhagararanye natwe reka duhaguruke itorero ry'Imana dusenge ndagusaba kongera kwipozisiyona guhagarara mu mwanya wawe ntago uri umuntu uherekeza abandi ntago uri umuntu w'impanuka nta nubwo intege nke zawe zitungura Imana ishobora byose ikorana n'abadashoboye umwemerere umubwire ngo ndi hano mwami tugira ibyo tuvugana ndi hano mwami tugira ibyo duhindura mu rubyaro rw'iwacu umuryango wacu reka duhaguruke dusenge itorero ry'Imana niba iki wireba ugasanga ukenewemo niba icyo rero urashyize ku ruhande ukumva ntiwabibasha ukumva hari abandi bantu Imana izahagurutsa b'imbaraga abandi bantu bafite impano zidasanzwe abandi bantu uzareba nawe ukemera
hari ibintu bizakorwa nawe byagenewe wowe. Uyu murimo Yesu yaragiye gukora wari umurimo ukomeye. Imana ntibyari binaniye kurinda Mose gupfa. Mose wabonanye na yamaso ku maso. Mose wamaze iminsi 40 n'amajoro 40 ku musozi. Mose wamanutse afite kurabagirana kuri we. Mose. Mose waruzi kuvugana n'Imana avuga ati Mana nutagendana natwe ntudukurino. Mose waruzi kwinginga Imana ikahindura ibyemezo. Imana yarivuze kuvuga ngo ndabarimbura Mose nakuremerera urubyaro rushya. Mose akavugana n'Imana ngo Mana oya nubarimbura abanya abazumva makuru yacu abaturanye bose twaciyemo bazagira ngo wanyaniwe kubageza Kanani. Imana ikavuga ngo nibyo koko uwo mugabo Imana yari inaniwe gukomezanya nawe bakagera Kanani, ariko Imana ihagurutsa Yosuwa wasaga nk'umukozi wa Mose. Impamvu iri jambo muri iki gice cya mbere cya Yosuwa rimubwira gukomera no gushikama, gukomera no gushikama, gukomera no gushikama inshuro nyinshi, nuko yari yuzuyemo n'ubwoba. Yarahagurutse hagati y'abantu batamwemera, yarahagurutse hagati y'abantu batamufite icyizere, kuko baramuzi, baramuzi agendana na Mose. Ahari wamusukira amazi, ahari wamutwaje ibitabo, ahari aho sinzi ibyo yakoraga nyine nk'umugaragu. Ntiyarashyitse, ntiyarakwiriye. Byari korohera n'Imana gufata undi muntu mu indi miryango y'imfura wasimbura Mose. Ariko Imana itoranya Yesu. Imana iraguhamagara koko. Imana iguha agakiza uri uwa mbere iwanyu. Imana irakurinda mukoranye urugendo kugeza uyu munsi. Ishobora byose. Ikingura ntihagire ukinga. Irashaka ko mukorana. Mubwire ngo ndi hano mwami. Ndi hano mu ntege nke zanjye nzakuzamurira amaboko. Ndi hano mu ntege nke zanjye icumu ryanjye ntago nzarikura kugeza igihe ayizatsindirwa. Ndi hano mwami nzanzenguruka nsenga. Nzazenguruka ngutabaza, nzazenguruka nganahuri, nzagana mu rusengero, nzagana aho basenga, nzabitindamo ibisa nkaho bidafite umusaruro. Iteka mpora nibaza uburyo batashye ku nshuro ya mbere bazengurutse. Mwibuke ko bari barabujijwe kuvuga, kandi ndahamya neza ko impamvu Imana yarabujije kuvuga nuko iyo bavuga bari kuvuga ibintu bitari byo. Bari kujya bavuga ati abantu b'abagabo Yosuwa aratuzengurukije, turazengurutse koko, nta ngabo, nta urukuta ruzagwishwa no kuzenguruka kwacu. Byasaga nk'ibitarimo ubwenge. Bavugaga bageze mu nkambi, ahari aho umugabo n'umugore bararaga baganira bati biriya bintu ubona hari ikizavamo. Mu gitondo bakihangana bagasubirayo nko kujya guterana, kongera ugasenga, barakubaza ngo ubona buriya bintu hari ikizavamo, ndetse bakanakubwira ngo ese abandi bifite icyo byamariye n'abahe. Turahariwe, barahariwe, barahari byashikirije gusara, barahari byakirije indwara, barahari byakirije agahinda gakomeye, barahari byakirije ubukene, barahari byubakiye amago, barahari byabeshejeho bari bapfuye, barahari, barahari buzuyemo n'ibyiringiro. Umwanzi ntakwihererane, umwanzi ntagushuke. Ishobora byose yifuza gukorana n'udashobora byose. Gira icyo umubwira n'amagambo yawe, mubwire ko uhari, witeguye kwakira imbaraga ze no gukoreshwa nawe. Data, tuguhaye icyubahiro, tugushyize hejuru. Uri mwiza, ugira neza, wadukunze tudakwiriye, uturobanura tudakwiriye. Uraduhagurutsa nk'uko wahagurukije umukozi wawe Yosuwa inshuro nyinshi, kuko tuba twihebye twumva bitunaniye. Uhora utugarukaho ukatubwira ngo nimukomere kandi nimushikame. Uhora utugarukaho ukatubwira ngo ntimuteshuke inzira, ntimuce iburyo n'ibumoso, mugume mu nzira. Uhora utugarukaho ukatubwira ngo amagambo yanjye nimukomeze muyamire, yuzure ubuzima bwanyu, ahindure imitekerereze yanyu, kuko ibitekerezo byacu byari byuzuyemo no gucika intege, byuzuyemo no kunanirwa, byuzuyemo n'ibyo tutabashije. Reka iki gitondo uhagurutse umuhungu wawe n'umukobwa wawe mu mbaraga, akubwira ngo ndi hano kugira ngo dukorane n'umuryango wacu ukire. Akubwira ngo ndi hano kugira ngo dukorane itororise mwububyutse. Akubwira ngo ndi hano kugira ngo dukorane igihugu cyacu gikire. Akubwira ngo ndi hano kugira ngo dukorane mwami ibizaha bigwiriye muri generasiyo yacu bishire, maze nkubere umucyo w'isi, nkubere umunyu, namamaze ubwami bwawe mu batabuzi. Ndi hano mwami, ndi hano mwami kugira ngo ukorane natwe mwami mu ntege nke zacu, ngo niho imbaraga zawe zuzurira. Urakoze kuri Imana yo kwizerwa.
urakoze ko utitaye utanatewe n'ubwoba n'intege nke z'abahungu bawe n'abakobwa bawe. Nucogozwa nabyo ntibikumaramo ibyiringiro kuko utajya ubishyira, ntibiguhinduza imigambi ngo uyihindure ngo uvuge ngo yari kanaka ariko ndamuguranye kuko adashoboye, ahubwo witeguye gusuka imbaraga zawe. Mukunzi mwiza uratangaje mwami w'abami, turaguhamagaye rero mu byacu byose, turaguhamagara mu mago yacu, turaguhamagara mu maproje dufite y'ubwami, turaguhamagara mu maproje dufite y'iterambere ry'ibyacu n'imiryango yacu, turaguhamagara mukunzi mwiza mu byo tugambira n'ibyo dufite ku mitima. Uzi imitima y'abahungu n'abakobwa bari hano, uzi imitima y'abahungu n'abakobwa badukurikira n'abazadukurikira, uzi ikiri ku mitima yabo njyewe ntamenya. Ndasenze mwami ngo ubane nabo, ube muri icyo bashyize imbere, ube muri icyo gifashe ku mitima yabo kuruta ibindi, ubatunguze ineza yawe n'imbaraga zawe n'ubuntu bwawe bwinshi, basohokane amashimwe n'ubuhamya. Yari kimaze guturwa hasi, ntabwo Yesu yari bwikome mu gatuza kuko yari azi neza ko nta ruhare yabigizemo, ntabwo ayimaze gufatwa. Yari muvuye ngo rega nzi gutunga icumu kuko yari azi neza ko gutunga icumu bitatsinda intambara. Uwiteka we, Gideoni ntiyari bwikubite ku gatuza kuko yari azi neza ko nta ntambara y'ibibindi nimuribaho yatsinda abasirikare, ariko tubona ukuboko kwawe mu ntege nke zacu. Uko niko tuzagushima, tukaguhimbira indirimbo, tukavuga ibihimbano bishya mwami, tuvuga ineza yawe n'imirimo yawe ku buzima bwacu. Ugire neza ubwoko bwawe, bakubona Uwiteka Mana nyiringabo, bashoboze gushikama, bashoboze mwami kudacogora, bashoboze kudaca hirya no hino, bashoboze kuguma mu byawe, bashoboze kugumana amagambo yawe ku manywa na nijoro, bayatekerezeho mwami w'abami. Abari abakurura imirwabo, abari aba mu mitima yabo, avugurura ibitekerezo byabo. Mukunzi mwiza, urakoze mwami w'abami, tuguhaye icyubahiro, tugushyize hejuru. Uri mwiza kandi ugera neza. Urakoze mwami. Niba utaraha Kristo ubuzima bwawe, reka ngusabe dufatanye iri sengesho. Ni umunyembabazi, ni umugizi wa neza, yagiye ku musaraba ku bwawe nanjye. Wiba mu bataramwemeye kandi yaraje aho uri. Warumvise inkuru ze, warazumvise mu mihanda y'iwanyu, warazumviye mu kanwa kanjye, warazumviye mu kanwa k'abandi bavuga butumwa batandukanye. Wikinga umutima wawe. Jambo dufite nk'isezerano avuga ngo icyakora bamwemeye bose, abamwizeye bose, abemeye izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Ese nawe wahabwa iyo kaze, wakwemerera iryo kaze ryo kuba umwana w'Imana? Biroroshye, uramuhamagara mu mutima wawe, vuga ngo mwami Yesu, nguhaye ubuzima bwanjye, mbabarira ibyaha byanjye byose, mbabarire ko maze imyaka niyobora, uyu munsi ndagarutse kugira ngo unyobore. Ndagushimira ko wapfuye ukazuka ku bwanjye, ndagushimira ko wikoreye ibyaha byanjye ku musaraba, mbaye uwawe. Ngwino umbere umwami, umbere umukiza. Urakoze kunyakiriye, urakoze kumbabariye, urakoze ko amazina yanjye yanditswe mu gitabo cy'ubugingo, urakoze ko nuhamagara amazina y'abakiranutsi, nanjye nzumva izina ryanjye. Urakoze kubikoze mwami w'abami. Shyize ubuzima bwabo bose mwami bakwakire mu biganza byawe. Shyize ubuzima bw'abahungu bawe n'abakobwa bawe mu biganza byawe, bagirire neza. Abakwakira ariko inshuro ya mbere, bahe gukurira muri wowe, bahuze n'inshuti nzima, bahe kuguma mu nzu yawe kugira ngo bagaburirwe, maze imyuka yabo ikurire muri wowe mwami mwiza. Uwiteka we, subiza gusenga kurimo kuzamuka mu mitima yabo, ubabere igisubizo. Dufite isezerano ritubwira ngo umuntu ari muri Kristo Yesu, ngo abaye icyarimwe gishya, ngo ibya kera biba bishize, ngo dore byose biba bihindutse kuba bishya. Reka ibya kera bimurega, bimushinja, bimubwira ngo ntagakwiriye, za nzandiko zose umwanzi amuregesha, ngo erega wazibambye ku musaraba. Reka yakire imbabazi zawe, yakire ubuntu bwawe, asohoke nk'icyarimwe gishya, agende nk'icyarimwe gishya, yitoza kuba nk'uko abana bo muri ubu bwami babaho. Urakoze mukunzi mwiza, turagushimira ko wabanye natwe mwami muri aya matera, tuguhaye icyubahiro. Turagushimira ko wakira indirimbo twakuririmbiye, turagushimira ko wumvise gusenga kose kwasengewe hano hantu, turagushimira intambwe abahungu bawe n'abakobwa bawe bateye bagana hano, turagushimira gufata umwanya wo kuba mu ijambo. Reka mwami gusenga kwacu kose gusubizwe nawe, amaso yacu aguhoreho, ibyiringiro byacu bigume kuri wowe. Ndavuga umugisha muri iki cyumweru, umugisha uzabe ku bahungu bawe n'abakobwa bawe, umugisha wawe uzabe kuri iki gihugu, wirekurirezeho benshi, wireherezeho benshi, kwangurire benshi kubu
gukiranutsi abantu bakumenye mwami amahoro yawe be kuri imisozi y'u Rwanda ibyo ushaka bari bizo bikoreka ibitavuye wawe bibura ubwicaro bibura umwanya byemezo bitavuye wawe ntibikabona umwanya kuri ubu butaka kandi tuburiho nk'abana bawe ibyo ushaka bari byo byonyine bikorwa uhembura itorero ryawe abera babacogoye hirya no hino basubizwe mu imbaraga abahuye n'ibibagerageza mwami ibimo bibacogoza ubongera imbaraga basohokana ubuhamya n'amashimwe urakoze papa uhumugisha abana bawe bakora imirimo itandukanye kuri iki gicandro kugira ngo kitazima ubavomerere ubuzuza amavuta mu mperezo zabo ntibagakame urwane n'ibibarwanya wabera igisubizo umugisha abahungu bawe n'abakobwa bawe bazindukiye mu nzu yawe ntambwe zabo zihabwa umugisha ubuzima bwabo buhabwa umugisha bazakubone muri iki cyumweru mu mbaraga zirenze uko bari barakubonye urakoze papa cyubahiro cyose nikikugarukire ni mu izina rya Yesu dusenze amen hallelujah Imana ibahe umugisha